Mulingwa TV ni muze twige muzika online Mulingwa TV ni muze twige muzika online Soyez les bienvenus. Kanda subscribe udatinze ukore comment ukande like ukande share uhereze bagenzi bawiga umuziki tudatinze twagiye umunsi ngiye kuba isomo rikubiyemo setting za piano uburyo ushobora gutegura ijwi neza uburyo ushobora kwatsa piano mu buryo buyibungabunga ntibe yagira ikibazo noneho twinjire muri sisteme yo gucuranga igisirimba nyirizina arabantu benshi bagatsabaga ibisirimba arabantu benshi bansabaga gukora gukoresha transpose reka mbibereke uko mwamwa binsabye karibu twagiye iyo piano giye kuyatsa ugiye gukora kuri switch yingi yatsa ugomba gufata n'urutoki rwo ku kindi kiganza ugakanda iyi clavier ihera kubera iki kugira ngo uyibungabungire umutekano uri muri urahantu hari umuriro mwinshi nk'ahantu mu cyanya cyahariwe inganda haba hari imiriro iri ku rwego rw'i hejuru hari gishobora kuyatsa rimwe na rimwe biri direct ukaba wayangiriza muri screen kwa kuri usanga screen zahiye cyangwa sitagaragara neza cyangwa kumva piano yamaze guponyoka irashyuha samuhawe ifoke ugomba kubanza gufata iki ya hano hanyuma ukayatsa yuyakije gutya yandikamo ijambo rivuga ngo initializing system kubera wafashe initializing system setup kubera wafashe iyi buto ariko iyo kanyongere nyizimye yuyakije utayifashe ntago ari ijambo rizamo ngo initializing system no ihita yaka mbese mu firirizo kuvuga ngo nta kintu buyibungabunzeho yitegereze neza iri naryo ni isomo mucuranza agomba kumubona ntibyajemo ariko nk'ubu ngubu nongere fate iyi switch ya hano ini butiera kuri piano uga ukatsa urahita ubonamo initializing system setup aka kantu mujye mukitondera mucuranze umumezi si agomba kukitaho muri kubibona neza okay ubwo rero tugiye gucuranga igisirimba iyo cyatsa piano gucya haba hari harimo irishwe irijwi iyo ririmo rero ugomba kuba washyiramo irindi rijyanye n'ibishaka gucuranga hari ijwi bita sweet kiss voice ukanda kuri piano grand piano hano mu ijwi ririmo ukaza hano hino ugakanda kuri e piano ahangaha iyo wakanze ubona amajwi menshi atandukanye hano harimo sparkle de traka na galaxy fc singombwa ituzano kuri ya gatatu kuri street case irijwi rikora mu bisirimba tuwaje turirunge turishiremo n'irindi bize gukorana ahanga bufite kuba waryefektinga mu buryo wifuza rwose ariko iyo reka tuje kubyinjiramo turaza hano haba hari string ibiri iyi string urayikura muraza kuri setting ujye kuri guitar b guitar and bass haba harimo ama guitar menshi yo gucuranga wifashishije harimo n'amabase cyo gihe urahita ijwi ugomba kuba wakinana n'iriya voice ye urumva ijwi iyo rigusona gutya kuvuga ngo urumva ukuntu iri gusona iyo ushaka ko risona mu bundi buryo wizamurira modulation wizamurira modulation gake gusa Thank you.
ngo ritarisona mu wundi buryo wari wagira ngo risona asona rabi urumva ko ari tujye gucuranga urugacuranga ukoresha ushiramo na beze urazano kuri galaxy kuri left ijwi ryihani bumoso ugakandaho ukazugazana ama beze ugashiramo beze ukayicurangana byose uriko uri kubikombina reka tubikore tubisettinge byose kugira ngo bize guhuriramo sub beze inayo ni beze nziza ukayisettinga ese urumva kunyiri kuvuga ubu tuvugana birakugira hasi cyane urayizamura no muri octave yayo kugira ngo ize kuvuga neza urumva kunyiri kugenda rihinduka yumvishe beze tari nziza ushiramo n'izindi ziba zirimo nziza ubundi iyo gizeze no gukoresha amakoro yose ariko transpose na muntu uje nayigisha transpose wowe ubwawe ni wowe uyirimo ni wowe uyigisha bitewe n'igihe umara mu muziki ntago transpose yigishwa cyetse kukwereka aho transpose ikorerwa no kuvuga ngo niba ahanga uri muri ki ya fa dièse kandi umuntu wenda yaririmbiye muri re majeure wihuse cyane uhitubara rimwe kabiri gatatu kane ugahita uzamuka nyine rimwe tuvuge uri umuntu usanze ari muri re urangiranga ushaka kubijyana muri fa dièse ura transpose ugenda wumva niba ura ukirika hano ngo tuzamuka kuri fa ushaka gukorera ubwo niwe zibakorera ukaribika mu mutwe kanyana genda ukuramo nyine kugira ugiye ubunarigeze winire ndi gucuranga kanyu cyanjye muri fa dièse ushaka kagoma kagasirimba kwa kifashisha kuri Emulingo TV ni ukubahereza ibintu mwifuza ki
kiba kiri kugenda ndaje ngende nzamura tempo nzamura tempo nzamura tempo kugira ngo kigere ku rwego waba wifuza nta kundi gisirimba kigwa gucurangwa ni systeme nkingi pipire pipire
gisirimba kigenda umuntu akagenda gake gake azamura gake gake tempo gake gake nubwo buryo rero gisirimba gikoreshwamo bigakana gasomo nari nabateguriye gato ya cyane zenda turebe uburyo ki gicurangwa neza byimbitse nyirizina urwo nzakibagabanira nk'ibyo babigisha uburyo ugomba kugisetting ukagikora neza ubu ni step 1 twari dukoze byo muringo cyane twabasezeranyije tuzabibagezaho kandi hari kuganya somo kugira ngo tujye no mu bindi setting uri kuzikurikira muri kuzireba nyazagira umuntu babeshya ibintu byose ni ukwiga ugitekereza ko utashobora wabikora tik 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 Thank you.
Murakoze cyane hano kuri Emuringo TV. Ciao ciao, nakagaruka.